Hello my people, ubu ni wa muntu wanyu nk'ibisanzwe bamwita Nyundo, n'ubundi mwari musanzwe mumuzi. Rero nje kuvugaho kuri Merci. Merci ibintu yaba yarakoreye Mitsutsu, murabizi ko atari byiza. Bakigera muri Gen-Z, bro, ibintu yamukoreye ntabwo ari ibintu byiza cyane, kuko biriya bintu byari bibabaje, bro. Buriya akimara kugera muri Gen-Z, barangiza bakamuzimiriza amatera. Buriya bageze nyine ngo nibyo bishimiye kuko kandi, ariko biriya bintu byari bibabaje, bro. Njye nje kuvuganira Mitsutsu, nje kurabura Merci. Buriya Merci kuba yarageze hariya muri Gen-Z, si bivuze yuko nyine hari ariho yari arenze cyangwa ariko yari akaze. Rero muri makeya ngenda ndabura Merci, mubwira ati n'ubundi uyu munsi ufite kuba uriho unameze neza, ariko ejo ntabwo uzi uburyo uba uzaba umeze. Niyo mpamvu rero biriya bintu yakoreye Mitsutsu ntabwo byari iby'abajeni, aho ureba buriya Mitsutsu nta nubwo azatekereza gusubira muri Gen-Z ukundi. Rero buriya byose baba bigira, buriya byose baba bikaragamo, buriya bwose ni ubuzima, bro. Buriya hariya ahantu hose ni ahantu habi bazaca, kandi biriya bintu birababaje cyane. Rero ngomeza mbwira abakunzi ba Mitsutsu cyangwa n'abafana badukurikira, kuko buriya kuriya ni ukumusebya cyangwa ni nko kumuharabika, kandi biriya bintu buriya Merci atagira ngo byararangiye. Kandi ngomeza niyama n'umuntu bita Agapromota. Agapromota, bro, nareke kugenda kuri uriya mujama wacu, man, kuko uriya mujama ni umwana w'iwacu, ntabwo mwazaza mumuhotera tureba. Agapromota, wowe turakwiyamye, turakwiyamye, kandi ibyo bintu tujya tukubwira ujye utwumva, kandi kuko twebwe ntabwo tuba dukina nawe, bro. Wowe na Miki, wowe Miki na Agapromota, amagambo yose mukora cyangwa ibyo muba murimo byose turabimenya, kuko buriya mushaka kuzagambanira uriya mwana ngo ni Mitsutsu mukamwica, kandi ntabwo bizabakundira, bro. Rero Agapromota, nawe Mitsutsu, nawe Miki, ndabiyamye, na Dadi kandi nawe ndamwiyamye, ari kugenda kuri Mitsutsu cyane. Kandi Mitsutsu, asante man, wowe man ukora ibintu birenze, bro. Ntabwo abantu bazaza bahora bakugendaho kandi bagira ngo ibintu amazi ntabwo akiri yayandi, bro. Kandi aho wikuye naho wigejeje birahagije, kandi ndakeka ko abo nabwiraga banyumvishe. Kandi ngomeza mbiyama kugenda kuri uyu mujama wacu, man, ngomeza mbiyama, kandi n'ikindi gihe ntibizasubira ukundi, bro.